Njye namwifatiye gutya. Agomba kumfata, natangaga ibyanjye. Ese hari ibyo natanze? Uwo nzajya mbona wese nzajya amuha. Mu munota umwe gusa, mu murenge wa Bumbogo wo mu karere ka Gasabo, umugabo yafashe umugore we ari kumuca inyuma. Nta muntu wamunyeretse, nta muntu wavuze ati: "Genda urebe runaka." Njye namwifatiye gutya. Mu munota umwe kandi, umugore mu kwisobanura yashyizemo kwishongora kwinshi. Agomba kumfata, natangaga ibyanjye. Mbana n'ibiraya hano. Ariko wowe ibyawe nibyo bye. Ese hari ibyo natanze? Iyo ntayifite se ariyo yampaye ngo mubikire? Yesu we, indaya mbaya. Ariko se mu by'ukuri byatangiye gute? Hari ku cyumweru mu masaha ya saa 2 z'ijoro, ubwo uyu mugabo witwa Nzabandora wo mu mudugudu wa Ruhinga, mu kagari Kangara, mu murenge wa Bumbogo, yageze iwe mu rugo avuye mu isantere, asanga abana bari mu nzu bonyine. Ababajije aho nyina yagiye, bamubwiye ko hashize umwanya havuye, ariko ko batamenya aho yerekeje. Nzabandora atazuyaje yahise yigira inama yo kujya kumushaka, azenguruka ahantu hose yakekaga ko yaba ari, aramubura. Yungutse ikindi gitekerezo cyo kwerekeza mu birombe bicukurwamo amabuye y'agaciro. Akihagera yakubiswe n'inkuba kuko yasanze abantu bambaye ubusa, imyenda yabo yose iri ku gasozi. Harebye neza asanga rwahanye inkoyoyo, ibintu biri mu bindi, bari kwihakabyizi. Mu kwitegereza neza yasanze umugore we ari we bari gutoresha zanga. Njyewe nagiye, nkikimara kuhagera umugabo arampamagara ngo njye, ngo: "Boss." Nti: "Ati bite?" Ni byiza. None se musaza, utabeshye koko wabiboneye? Nta muntu wamunyeretse, nta muntu wavuze ati: "Genda urebe runaka." Njye namwifatiye gutya. None se ubwo niba wababonye, bari bameze bate? Yari ameze atya, umugore amwicaye gutya ku bibero, ubwo amuriho. Ubwo bakoraga ibiki? Bari mu biki se? Ubwo urumva umugore n'umugabo baba bari mu biki? Nyine mbwira wowe wababonye. Baba bari gusambana. Subhana wa taala, shitani se. None se musaza, reka nemere ko wabaguyeho pe, ariko se niba icyo kigabo cyakurushaga imbaraga, ubwo wabaguyeho birangira gutyo gusa cyangwa cyanakudishye? Amaze kungwira aba aransunitse. Amaze kunsunika asubira inyuma, areba hamwe yari yasize amapantaro ye, aba ahise ayafata, ahita amanuka yirukanka gutya. Sha urabeshya. None se yamanutse yambaye ubusa? Ntabwo yambaye, yamanutse yirukanka, abantu bose bamubonye. Ubusa buri bidudu birereta? Ubusa buri. None se icyo kigabo cy'isoni nke kimaze kwirukanka, wasigaranye nande? Nsigarana n'umugore nta kantu yambaye. Ngo iki? Natoraguye na mayo, ubu mayo ye ndacyanayibitse. Izina rya Yesu. Irimo mu ikote? Irimo, ndumva itagwa. Ngaho yereka abantu barebe. Dore ngiyi. Ariko nawe uri igitangaza. None se uri kuyigendanamo ibiki? Nanze kuyikuramo bitewe n'uko iki ni icyaha gikomeye cyane, njye ntashobora kumubabarira. Mu munota umwe gusa, Uwiragiye Shadia wafashwe n'umugabo we amuca inyuma yateye ikirenge mu cya Petero yihakana Yesu, nawe yihakana Nzabandora, avuga ko nta cyemeza ko ari umugabo we. Byaye kabiri, iwacu ntibazi ko ngira umugabo, arita se ko ari umugabo wanjye mu buhe buryo? Ushatse kuvuga ko Nzabandora atari umugabo wawe? Njye nta mugabo ngira. Kandi mwarabyaranye? Kubyarana se ubu niwe wenyine nabyariye? Shefu w'indani. Byamaye nkambagariye twataramye igahara, kumbe hari n'abandi. Nabyariye abagabo babiri, muri bose nta mugabo urimo wanjye. Ndakubaza, ufite igitsina kingana gute? Mu munota umwe kandi, Shadia nta soni habe na nkeya, yavuze ko rwose uwo azajya abona wese azajya amuha. Uwo nzajya mbona wese nzajya amuha. Bose bose n'imbwa n'abasazi? Uwo nzajya mbona wese nzajya amuha. Kuko urumva azi ya Emi, azi yuyu, azi ya Gaspari, azi ya nde. Kandi wa mugore uri indaya. None se nyine kukubwira ngo iyo ugiye ku isoko ntuzane ibyo wagiye guhaha bisobanuye iki? Ntabyo nzi nyine, nsobanurira neza. Njye niba naraje nje guhaha nkabura ibyo nje guhaha, navuga ko nageze mu isoko gute se? Mana yacu, turagushimye ko tutari indaya. Ninde udasambana ahubwo? Ubwo icyakuvanye iwanyu ukaza ku mugabo ntacyo wabonye? Ntacyo nabonye. N'uwo uri kwivuga nawe ni. Ubundi se washakaga iki? Nose ubwo se umuntu ava iwe yaryaga yananywaga, iyo uhageze ibyo wari uje kureba ukabibura? Erega tobora uvuge neza. Ntago yakoraga akazi neza. Ese nibyo mama? Noneho ndi kukubabarira, ufite igitsina rungana gute? Ese koko ntabwo yakugezaga ku byishimo byawe bya nyuma? Ntabyo azi. Uravugisha ukuri koko, ntabwo umbeshya? Nawe nguriye. Mwagiye mugira n'impuhwe kweli. Mu munota umwe gusa, uyu mugabo nyuma yo kuririmba urwo abonye no guseberezwa mu ruhame ko mu buriri byamwihishe, yicaye hasi arigunga, yunga mu rya wa Murundi wagize ati: "Akansi uraheba." Nk'umuntu umbwira ati: "Ebana, nta kantu k'urukundo ngewe nkugirira, ngewe ndeka, iyo ngiye nta cyawe mba njyanye." None se reka mureke nyine agende. Mu munota umwe gusa waba ukoze subscribe kuri Rwanda Tonight, ukajya ubona ibiganiro byose by'umunota umwe tukugezaho buri munsi. Umunota umwe gusa niyo nkoresheje nkubwira ko nsoresha iki kiganiro. Nitwa Oscar Dushime.